n'abarozi niziducirira ku bipangu se bibiri bivuze hari imbwa abantu Paul avuze ngo mu cyayi imbwa zica gahunda hari imbwa abantu bakora imirimo y'ububwa ureba ukabona vraiment na karagiteri zabo no ku kagezi barajabagiza nk'imbwa donc bafite ibintu by'ububwa kukageza ati abo bajabagiza nk'imbwa shira hariya nese basi saha habiri kubusambanya sambana n'abandi baririmba ikamurwa ikavuga ni wo profo kubusambanya wakintuwe ndi kubona kimeze nk'ikibuye kigorogota ariko mu bigorogota turayibika barane muri Bibiliya wiga usicyo bayakwigishije mu bigorogota bafite imitima ikomeye nk'amabuye y'igorogota Imana idukure umutima w'ibuye woroshya nk'akanyama n'akarote kagafi yawe bane faho mfite umuntu yingorera rwose nta mururumba wawe nkigira hirya aho muri Canada ndagushuhuje atangirwa na ti atangirwa na ti niwe ushinzwe agafi aragira ati narakuvumbuye cyane nanjye nzi icyo ukunda umugisha w'Imana n'amahoro y'Imana no gufashwa n'umwuka wera bivane namwe mwese mukurikirana Eva mama Lionel umunsi ku munsi Imana ibaha umugisha kandi bishime Lionel arasa neza murakoze murakoze cyane kureba nk'ikivaze umuntu wese utagira roho mbi iyo yambaye akantu niyo kaba kamake karamubera niyo akanura ubona akanura neza uyu mwenda n'uwamake ukurikije iyo mfite ihenze uyu ntuhenze ni nk'uwa munani imyenda ihenze uri mu cyiciro cy'imyenda mfite idahenze ahubwo kubera roho nziza nigirira akantu kose nambaye niyo naba ndeba imirari ntibabibona kubera roho nziza umuntu agira roho nziza rwose pe abamureba ukabona ni umwana mwiza tu rega abantu nibareka imishiha n'imyaga bafite bareba ukuntu baba beza n'amavuta urayisiga akagufata ariko ufite umushiha n'umwaga n'ishyari cyane wakwisiga zahabu ugira ishyari ntuberwa ntucya ntusirimuka kuko wambaye kubera ko wiganye runaka ishyari rya kwisha ngo nanjye nzawugura icyo gihe ntukubera nta mwuka wera ubirimo bameze nk'abagabo bagira ibibazo byinshi ngo bakunze kugira ntabwo mbizi byerekeranye n'ita mugabo ugira inda ngo abararize amarira niyo ari amarira atemba ajya mu nda atuma mugira izo nda mujye muyasohora hasi ariko mbona hari n'abadamu bazifite ibyo ariko sindemo ntabwo ari iyo mpamvu ni ibihene n'ibiboroshete byose n'ibitogojeje mushyiramo mudakora siporo muzize kudakurikirana imibiri yanyu ntabwo se twabyize hano kuri ino ca no gukurikirana gusigasira icyo wagezeho iyo udakurikirana umubiri wawe uba nabi none se umubiri twawugezeho umubiri twawugezeho uyu mubiri Imana yabahaye ugashiduka Imana arakuremye ikakugira utyo birasaba ko ukurikirana ntuwicishe ibyo nyama zokeje za buri munsi utarwara gute ntuwicishe kutanywa amazi ntuwicishe kutakoresha siporo nturuhure ushaka kuwukoresha nk'igitorotoro nta kuruhuka nta kavakansi ese ko Imana iri ese ko mu kanwa kanjye harimo kuvamo ibintu byinshi muri iyi minsi abantu imibiri ntibahishe bagakabya ntuyihe izo nzoga za suruduwire na moriture na ndabona mbazi n'abareteta ntuwice na zawe muntu ndabona mbazi sinzo duhuye mboneye he mbega ukawureka ukawufata neza ukawukubita amazi ukanywa amazi ukarya neza ukarya imbuto ukareka kurya ibiryo amavuta meza ntayo ino ntayo mubasha kubona mwemere ko nta mavuta meza mubasha kubona kubera ubushobozi bwanyu bangahe se ko bazi ko ni bande bayirya ko bazi kuribwa n'abazungu n'uyifite mu nzozi ko ngo ayisiga cyangwa se ngo ayinywa bamuroze ntiyamenye gukora akasalade ngo ashyiremo ako kayo mavuta kwiya ntabwo mbega
ntiyamenya kuvuga ngo reka mbyuke mu gitondo nywa amazi y'akazu yaze ndebe ko nakamura ibyo binure. Donc abantu mumeze mute ko mutari kwikunda? Mwikunde, imibiri yanyu mwibuke ko ari n'insengero z'Uwiteka, muyikunde. Murimo murapfimbura, ireba ibiryo murya, ibiryo ifumbire zifumbijwe, ibyatinze mu mafirigo, ibya saro umusaro ko bifumbijwe ifumbire zitari normale. Umva dutinde kuri firigo. Dutinde kuri firigo. Ko umuntu agenda agahaha. Agahaha imboga, agahaha ibyo byose agashyira muri firigo. Amarene ndo bari mu bizukuri. Hari uburyo bafata ibiryo ukabibika amezi 3 muri firigo. Oya amezi 3. Hari ababitinzamo bikazagenda bigahindura bikagenda ntabwo ari byiza nabyo. Cyangwa ugafata ayo mazi akonje, ibyo biji bikonje cyane ukabinywa kandi uzi ko bizirana n'umwijima, ugahora ubinywa ntiwabanza ngo ubinyuze no muri bya byuma bishyushya bigabanyamo imbeho. Ega abantu nibige kwikunda kuko nabyo ni byiza. Aho uzi kubaho umeze neza, ntabwo uzi kugira ngo uzajye gupfa warapfuye detaye. Umwaka umwe upfuye akaguru, undi mwaka upfuye ijisho, undi mwaka upfuye ibere, undi mwaka upfuye ikibuno, undi mwaka upfuye amano, kugeza igihe uzajya gupfa uwo maze n'undi myaka 10 warapfuye. Ari nk'akantu kari gasigaye ngo noneho umufuma waramufashe. Hari bitukanye bya kera batukanaga abana. Hari umuntu wagutwaga gutokoza. Nguragapfa urapfuka, nguragapfa wumva. Ako bari bazi gutukana ngo urakagenda bukwirireho. Yego. Oya kugenda bikakwiriraho byo itsoke kuko abantu benshi baragenda akantu ko gupfupfuka we uko nibuze ko icyo gitutsi nigeze kucyumva n'umudamu umwe kera nkiri umukobwa. Nkayiberwa ngemba mbaje mama ntese ko ari umuntu umwe ngo uragapfupfuka ati mureke nimba ari ubikubwo rwapfuye nawe siruta mureke mwana. Urumva ukuntu umuntu agira gutya agapfupfuka. Cyane cyane nko kwenda abantu basigaye bafata ibinini neza. Ukuntu umuntu arwara agasiga agapfupfuka ugapfa wanza amagara nabyo barabitukana ngo uragapfanza amagara. Bene nka hariya biba ari bya bindi ngo kwizera kutagira imirimo kubagupfuye no kwizera kutagira ikinene kubagupfuye. Ukwizera kutagira ikinene kubagupfuye no kuvuga ko nimba narwaye niyo sida, gerageza umenye ko nimba ari sambere ngo ikinene hushyiramo reveil nunabyibagirwa ujye uduha nimero zawe tukwibutse tuti sambere zirageze ufata ikinene. Kwizera kutagira ikinene kubagupfuye. Iyo urarwihambiraho ukarumira ukarwana nabwo wasanga umusayi ugatoneka ariko ukarumira kuko ni ukwizera gufite ikinene iminsi kicuma. Hari ntuza hari ababinga baroma we hano yageze kunjijisha azi ko ntabanye n'abagezeyo. Arambwira ati ngewe maze kurya nkaba kano kanini buriya kaba kangije ibintu byose ndiye amagara agasigara ari mazima. Ibyo bintu biranahenda cyane kugira ngo umwerere imbuto mukomeze mubane neza nyine uravuga uti byari karagaciyemo suza abantu bari burengerazuba iburasirazuba amajyepfo n'amajyaruguru umujyi wa Kigali na gatandatu wa diaspora. Abantu mwese mwakoze subscribe hano kuri Eva Mama Lionel. Abantu mumuhamagara kuri 0783348888. Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi bishimire. Abantu mujya mumuhamagara mumutura ibyifuzo byasubizwa mukanamukurikirana ukamenya yuko Imana yo mwisigasira Imana ibaho umugisha kandi nawe asengera kuwa mbere bigasubizwa kwa kabiri bigasubizwa ariko bikarangira ugiye nka ya mahembe y'imbwa. Ntabwo ari byiza nawe utumva Imana nayo kubabare kuko utazi ibyo ukora. Yesu ubaye nka Stefano wamutera amabuye abo yasengeye abo aho yagiriye neza umugani wa ya ndirimbo nibo bahindukiye baravuga ngo nabambwe ibyo ubambisha Mama Lionel kuko buriya yaba yakoresheje iby'umwuka ugomba kumwuriramo iby'umubiri ariko bikarangira ugiye nyine gutyo ukugiye buriya rero ejo bundi nibyongera ntabwo azagusenyera gusubiza kuko uzamubwira azakubwira ati no sicyo nasengeye iki cyarasubije uti cyarasubije ko ntabimenye
ako kantu kahise kaza kagakonde ku mutima we nasenga ijwi ntiriragira mu ijuru by'ukuri aragusenyera na kwaturaho umugisha unizere ariko gusubiza kuko bitageze imbere y'Imana kubera ko uyu muntu nta munezero yari afite kandi umunezero n'utujyana ukakora ku marangamutima y'Imana abantu barabizi mama rero ubuse umende antibiyotike neza antibiyotike uyinyweye nabi yongeye kurwara nuyinywa ngo ikuvure mama rero wagize ngo impano abahanuzi bahabwa n'abavuga butumwa antibiyotike ngo hari ahantu dukamura reka nkubwire mama rero reka nkubwire ka na Yesu akiri hano ku isi yarabivuze aho muzagira bakabakira neza muzabavure neza aho muzabona babafashe nabi muzaza noneho ahubwo mwongeye ingwa muzakonkomora none mwari musanzwe no muri mutameze neza none bakubise n'ivumbi ry'ibicurane muzakonkomora umukungugu mu birenge nigendere niba bafata nabi niko Yesu yavuze ariko burya niba bafata nabi mukajyana bakabafata nabi muzafate umukungugu mukonkomore mu birenge antibiyotike ndayumvise noneho urakoze cyane Imana iguhe umugisha rero uyu munsi wa none rero tuje mu kiganiro cyacu kandi nihanangiriza n'abantu bavuga ngo ngo none se ni gute mutangire ikiganiro mutarasenga rero twe turabashumba mayidi ariko si bundi byo muba mwigira neza iyi ni logique ku mugoroba uze kunyarukira ku gicaniro saa 2 tuba turi gusenga nimba ukeneye gusenga kandi hano tuyoborwa n'umwuka wera nabonye umuntu rwose aritoratoza muri gutuyobora ikiganiro ngo uri w'amavuta ngana nkayo nkuzi umutasenzi we hariho n'uwigeze kumbwira ngo ariko ngo niyambara ingofero kwa kundi nirimbira by'ibigofero mwambara ngo bibare ibyiki nyine mpita nsanga n'uburebure bw'uko nese menye uko areshya none se ingofero itwaye ubwo yari ari guhanura none se ingofero ahubwo se kubutwikiye byo byonyine se hari abantu bigora kurimba abana n'urimbye ukabona gutera umujinya ahubwo hari n'ikindi kintu mama Rena namaze kubona hari abantu bashaka ko tumera uko bashaka hari n'abantu bashaka ko tugabura uko bashaka ngo amagambo y'Imana ngo abashizemo umusigaye muvuga imigisha ese tere nitwe tuyiriho ntuyiriho Uwiteka yidutumye se wadutumye tuhageze aratubwira ati mwatura imigisha none kubera ko ukoze muri matseri z'imivumo uri kumva tutavuze ibyo ushaka ese turavuga ibyo ushaka niwe wadutumye maydiya ariko zuko ubundi mu bitabo bitatu bya Mose hari aho bageze Mose aravuga ati aba batipe bamwe nta kuntu ubwoko bwagenda ari imivumo gusa barigisha gusa bamwe mujye kuri bare abandi mujye kuri Gerizim abo kuri bare muvuga umuvumo no kuri Gerizim muvuga umugisha yego uziduhagaze kuri musozi si nk'ibyo byose ugasanga muri komanteri bavugishijwe ngo amagambo iramushizemo ngo abasigarirwa bavuga imigisha ngo nabindi basigaye ngo muri gukundisha abantu isi toka uko umusozi duhagaze uwo munsi turi kuvugiraho umugisha urawuzi ko turi kuri Gerizim tuvuga ibyo ushaka cyangwa tuvuga iby'Imana yadutumye ahubwo najye kuri bari aho uvuga uwo muvumo abo bantu ro bibera kuri bari mu mivumo iyo tuvuze imigisha birabarya ikindi cya kabiri mama Rene ahantu nise numva uko numiwe ngewe ikindi cya kabiri none se kudutuma yatubwiye ngo mukiri mu isi muzahabwa incuro 100 nubwo mu ijuru muzabona ibirenze wamutindi we uragira ngo tuhombe incuro hari ahantu hamwe nigeze kwigisha ariko wa gatanu abantu bamaze iminsi 3 biyirije ubusa baje gusaba Imana umugisha bahombanye Uwiteka impageze arambwira ati atura ibintu biremereye nkajya nsohora ubumatera bushaje mu ngo zabo ninjiza inshya nkajya nsohora ubutasi bwamenaguritse ninjiza amashya nkajya nsohora uburo bw'amamiceri ninjiza imifuka ntungurwa no kubona izo za nyirakagenza muri komanteri ngo ariko ngo nta bindi ngo bisigaye biba mu kanwa k'uyu mugore ngo ni ibintu byo kuza kwirata ngo habiboneye ese ugira ngo ntarabibona wigeze wumva mvuga ikibazo ntarabibona waranyumvise ngo ukompare
ariko hari abantu badukompara Mm. mu byo bari byo Eh. badukompare mu byo Imana idutumye kuba byo. Mm. Bon, marionette. Okay. Ni ibyabo n'ababo kandi bikorere girizimu nibashaka banayijyane aho bashaka. Abandi bikorere ebari bayijyana aho bashaka. Twebwe duhagaze kuri girizimu. Ndiyo. Tuvuga umugisha. Kandi ukaza. Abahesha kuko kandi ukaza. Yaravuze ngo Uwiteka arampagurukije yansize amavuta. Amina. Ko mbwira ko abantu ibyaha byabo bibabariwe. Nkababwira iby'ururutse imitima imbohe ko zibohowe. Hanyuma uyu uvuga amagambo niwe ubaroga iyo mivumo kubera ko twahaserutse kwikuraho arimo aradutuka. Nibo bayibadongereye baba baraho bayidongera noneho twahaguruka kwihanagura niho batwataka. Ariko pe reka mbabwire mushake muvuge mushake na vuvuzera mushake n'ibinyamakuru tuzatura imigisha ku bantu aho mwahere mubavuma tuje duhindura imivumo yanyu imigisha tuzatura amahirwe. Ntabwo twifuza ko abantu bazajya mu ijuru badaheruka akaburushete. Wowe upfa udaheruka isupu nkandi ujye mu ijuru warahombanye kwa nini ujye mu ijuru usa nabi kwa nini shwi da reka nkubwire noneho akandi kantu numvise none ko mu ijuru tutazarya ngo tunywe ko nta kurongora ko nta kurongorwa baratubuza umunezero w'isi kubera iki? Yesu yaravuze ngo Matayo 5:5 hahirwa abagwa neza kuko aribo bazahabwa isi bakayirya ariko bakayihekenya. None uyu utarahabwa isi ari kumva twe turi kwihekenya turabagwe. Ikindi mu isezerano Imana yahaye Adamu na Eva yarababwiye ati muhingire isi munategeke n'ibiriho. Itangiriro ngo ndabiremye nimurangiza mu bitegeka mu bihekenye. None wowe urukuzo uranyuranya n'ijambo ry'Imana ukaza upinga abantu basomye. Cyane byawe suka nagatebo kwe pepe. Cyane imivumo yawe. Reka nsoreza. Nangiye kukubwira akantu ka Gahini na Abeli. Kuntu Imana irebera muri Gahini nk'umurimbuzi. Ikabonera muri Abeli. Kayini Abeli. Abeli nk'umuntu nyine wagura. Reka nkubwire kuntu Imana irebera muri ntuza mu mugabo bajya bita Isaka. Ikabona yuko aby'amahanga abiri ariko gakuru ari umwe nka Gahini. Ajya guhiga nyine amashamba akayamara yatema kugira ngo abone umuhigo. Ariko ikabona uno mugabo nubwo bamuha rimwe na rimwe bamuharasinga bamuziza ibyo atikururiye. Bajya bita Yakobo nubwo bamwiserera ko bari kumanika mu Isiraheli. Imana irareba Isiraheli nk'umuntu w'umworozi. Umworozi iyo yoroye si yungura. Yegora. None se si umworozi n'umuhinzi. None se umuhinzi satema kimwe atera bibiri. Icyo si umugambi w'Imana. Reka imuhe umugisha rero. Natwe mureke tube Isiraheli mureke tube twatuye imigisha. Hallelujah. Duhesheje abantu imigisha. Hallelujah. Ibyo mwabatuyeho mu bisubirane. Ibyo mwabavuze bijyane namwe tubashyizeho imigisha tubatugireho imigisha. Bagendana imigisha baryamana imigisha bahingana imigisha bakorana imigisha twatuye imigisha utawushaka ureka ajya mu mivumo y'iwabo. Hasa umunyamakuru wavugiye kwa Marionette. Nanjye uyu muntu rwose ubivuga bino bintu nanjye si ngewe uzaza uhagarare kuri kamera. Nibere cameraman. Ubu koko wavugarara Mama Marionette ugaceceka. Namwe ndabirukanye. Oya rata ndabagumishijeho. Nukuri reka tujye tubwiza abantu kuri bitewe n'ibirere babamo. Hari abantu baba muri adimasiyo nako hari abantu baba mu birere byatsikamiwe nabo baritsikamira gutsikamirwa nawe ukitsikamira. Ubundi bavuga yuko bafite IQ. Teruka niterwa. Ndaterwa ukanitera. Uraterwa ukanitera. No kuvuga ngo n'ubundi ufite abakurwanya nawe ugaho ukirwanya. Watewe n'umwako nawe urawitera. Niba abantu noneho bagerageza gusiga amazirantoke nabo bagafata bakavuga ati ibyo nduke nangire kanisa kandi kamubwira ibyo kwisiza
bigora umuntu kubigukuraho ariko ibyo bagusize Imana nk'ako kanya muhanagure ubundi abantu bazize ibyo nibo bikozeho ba nyirabukorikori bwa nzikoraho hari abantu bikozeho ikiganiro cy'uyu munsi Mana yanjye we bati bizatubeho twe n'abana bacu ariko bari abagabo bazi gusa ngo amaraso yawe azatubeho twe n'abana bacu ukuri kw'Imana dore amaraso ya Yesu atubazweho n'abana bacu barakoze batuteguriraga igisekuruza ariko nubwo batari bazi ibyo bakora bo ntabwo bari bazi ibyo barimo ariko hari abandi babigendeyemo umuntu akajya kubandwa akarahira indahiro ati twe n'abana bacu tukaba aribwo tubwira abantu ko ababyeyi babo babatambye ari ubu buryo batambyemo tukababwira uburyo twabakura muri ibyo bitambo bakaza kutwanariza bitwaje amadini babamo n'ubwenge buciriritse bwabo buke ubundi iyo nyoko yabanzwe na so bakabandwa bagasubiriza bakabaca indasago bakabavugutira ya miti hari amagambo bavuga ayo ry'amagambo bavuga aravuga ngo twe n'abana bacu mubigendeyemo kugeza izi sahuni n'i Burayi uzize twe n'abana bacu niyo mpamvu uhembwa ukabarwa umushahara ugiye muri twe n'abana bacu uri kureba ikintu gicaniro washizeho cyo ku mwisho w'ukwezi ubu hari abantu ushaka bagiye kugukubitira muri komenti kubera iki bazize n'abana babo kuko uri gusenya yego kuko uri gushiraho igicaniro gisenya ibyabo kizirika bino bintu twe n'abana bacu kuko wabakuye muri cya gicaniro kibi uri kubinjiza mu gicaniro cyiza buretse muri ukuntu abantu bagiye guhambuka abantu ibiganza byabo bigahambuka ibitekerezo bigahambuka ibintu byabo byahambere bigahambuka kuko ibi bintu tuzabisenya twifashishije imbaraga z'amaraso ya Yesu twimura abantu mu gicaniro tubashyira mu kindi twimura abantu mu mateka mabi tubashyira mu mateka meza tubohora abantu ngo ducikisha abantu tubakure muri twe n'abana bacu kuko n'abatuye mu magambo barapfuye none kuva barakwatuye ibintu nurabona undi ukwaturaho ibindi ariko wabisigiwe wabiherewe uburenganzira n'Imana hari abantu bakorana n'Imana tuvuga ikabivuze twakwanga ibindi kabira byanze kuko tuba twabitumwe kuki se dutumwe ibyo bintu kandi hari ibindi byinshi nuko Imana ireba ikabona birabazezengeje ibi bicaniro by'iwanyu byatwe n'abana banyu uzimandwa bababandesheje uzi indahiro babarahije uzi amazina yanyu icyo avuga kuri izo mana yego uzi indahiro bakurahiza kuvuga ibishegu bati ibi bintu aya mabanga nuyamena ibyo bintu wameze bizakujya ku gahanga hari abantu bapfanya amabanga y'abadayimoni bapfanya amabanga ngo batazabivuga bikagenda gutya n'izi saya amabanga babitse batarutse ariyo mpamvu bakigendana amabanga y'ibicaniro byijimye aya rero niyo dushaka gukura mu bantu mu mpera z'uku kwezi abantu bakagendana amabanga ya Yesu ubwo akagera kuri level yiyaturaho ikintu praise aleluya ubwo akagera mu rwego ubwe yikorera deliverance akoresheje akanwa kuko akanwa niko katumye uhambwa ukanuye uhambwa ugendana abantu bagenda bahambwa na kanwa kawe kazabigukuraho igitambo kigenda shana icyo kibi cyane nkira hene boheragaho ibyaha byose bakayohereza iriya yabaga ari iragatsindwa n'umusaraba ariye buri ubonye wayikutisha n'ishapure umva n'ishapure mu gahanga kacu byose n'ishapure mu rundeho iriya yirakatsindwa yewe data we ibikira Mariya we nyiri muwe udusabire twese abaguhungiyeho wibuke yuko uza abantu bahekenyeshejwe amasaka ukayacira bakashyira mu nkoko y'ibara rimwe bakashyira umupfumu n'amagambo bayidongereyeho ayo magambo harya ubwo uzari hehe utarigeze ubona ukwaturaho ayandi ahubwo warahuye n'ugukenyuruza amafaranga ya mama rero Imana igumugisha kandi kwishimire amen abandi bashaka ibirenze kuri ibyo baguhamagare kuko icyo si cyo kiganiro nateguye na karakanyuzemo no mu isoko ubu rero bwari wawa ubu tugiye mu kiganiro aleluya ikiganiro cy'uyu munsi kiravuga ngo kandi abahanga bandike muri comment bakurikije ibyo twavuze ngiye kubaza mu Marioneri ikihe kibazo ikibazo cy'uyu munsi kiragira giti mbemuretse wandike wowe cyangwa ni hari abantu bandeba muri comment yego tubabona harimo ba Diane ba Nema
barine niko shaka abantu muri commentaire iyo bandika ndishima. hari abantu babona nyine bashaka nko kwandika ibyo nakabaye ngiye kubaza bakavuga ati sha ni iki rwose pe ni iki ugiye kubaza kuko twakibonye. Hanyuma mama Rene ni gute Imana ari umubyeyi umwana wayo ashobora kurwara ariko nayo ubwayo yari imugwaye mu ijambo rimwe ese Imana ishobora kukurwaza ikurwaye urugero ikabona nk'umuntu ni umuririmbyi ikamurwara kubw'ubusambanyi asambana n'abandi baririmbana ikamurwara ikavuga ni wowe porofoko ubusambanyi wakintuwe ndi kubona kimeze nk'ikibuye cy'igorogota ariko amabuye y'igorogota urayibuka muri Bibiliya wiga si icyo bayakwigishije amabuye y'igorogota bafite imitima ikomeye nk'amabuye y'igorogota. Imana idukureho umutima w'ibuye woroshye nk'akanyama n'akarote yawe uranifaho mfite umuntu yingorera rwose nta mururumba wayo nyigira hirya aho muri Canada ndagushuhuje atangirwa na ti atangirwa na ti niwe ushinzwe agafi aragira ati narakuvumbuye cyane nanjye nzi icyo ukunda. Yego uko rero uko kose hamwe nawe nyine utwaye icumu ariko ubundi agakirigishwa k'icumu ry'umwami nyine urumva utwaye icumu ry'umwami ashyiraho n'agakirigishwa ke nzakamenya ejo bundi nzajya Nyanza mu Rukari kure kubibaza ariko ni kwa kundi uvuga ibyo umuntu yagutumye bagutumye ugashyiraho n'ijambo ryawe. Yego ibyo byo nibyo gusobanura ariko mu buryo bunafatika nk'uko Bibiliya yanditse mu nyandiko ariko mu buryo bufatika iranafatika. Ubundi agakirigishwa ariko hari akantu kajya kaba kameze nk'umwambi bita agakirigishwa. Abantu babaye Nyanza baze kubitwandikira muri commentaire. Ndaharenga ndarenga nkagera Butare kandi koko nagiye mu Rukari gufatirayo video gufatirayo amashusho nabonye ntaragera Butare ukuntu nanjye nari niraje Nyanza ariko ubundi mubona mwebwe muzanshobora reka nifatire mikoro tubwire bigenda bite kugira ngo Imana ikurwaze kandi ikurwaye isi bikorera iki Imana iguha umugisha kubw'ubusobanuro bwiza ugiye kuduha mu minota mike cyane nta n'ubwo umunsi ikiganiro cy'uyu munsi tugitindamo bahumure. Urumva turabanza dushimira Imana kwirwaza mu magambo make irarwaza icyo kintu turakishimiye ko inarwaza dore uko Bibiliya ivuga Zaburi ya 50 umurongo wa 21 n'uwa 22 haravuze ngo ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira yuko mwanye nawe rwose ariko nzaguhana mbishyire imbere y'amaso yawe uko bikurikirana nuko mwabibagirwa Imana mwe mutekereza ibi kugira ngo ne kubashishimura bakaburubakiza akantu ko gushishimura Imana nayo ibivuze ntikoroshye niko kabi akantu ko gushishimura ibishyizemo kandi iragushishimura nta mekenegera iragushishimura se kwigushishimura. Rero iri jambo ry'uko Imana ishobora kukurwaza ariko inakurwaye hari umunsi yavuze ngo nakugize uruzabibu rwiza nkugira umubyare nari narakugize ibi bintu byari nari narakugize nari naraguhaye itegura kigiye gukurikiraho muri nari narakugize
nari naraguhaye nari naragusevingiye yego umubyare mwiza utunganye ariko noneho waje gukura hehe izo ndiba wabyadukanye ute aha rero uburyo Imana ishobora kukurwaza ikurwaye ni cya gihe ibona hari ibintu byiza wabanje gukora ikavuga iti reka mbe murwaje azakebuka neza mugirira n'abahanuzi mutumaho nareba uburyo mugaburira adakora nareba uburyo mwambika atashoye akareba uburyo abana be mbakujije ngumye murwaze ariko nyuma y'igihe runaka hinduka natakizwa nadahindukira amenye ko murwaje ariko harimo n'akantu murwaye bandi magambo ubona ko Imana igira akantu k'inzika ariko nziza itandukanye n'iyacu inzika arayirwaye kuri Farawo iramwihorera ariko imurwaye umunsi umwe akagenda imbere y'amazi ati bwira aya mana yawe kuri iki cyago hano aya mazi ahindutse amaraso yibwire ntabwo nzongera bugacya akongera Imana iti ndakurwaye ariko nubwo ndi kukurwaza ndakurwaye ibyo byose igaceceka ariko ntabwo izahora icecetse hari ibintu nzabaza abantuza abateoloji b'abahanga hari ibintu nzababaza rwose barabize bafite za amamasters akomeye n'amadokiteri nzabaza ngo ubundi Imana yacaga ivugisha Farawo kandi tubona ari umupagani yacaga mu mugore we icyo ntuzarinde no kujya kubaza abize dogitora nanjye wize segonderi ibyo ndabizi ko yacaga mu mugore w'umugore akamubwira amugira n'inama kimwe igaca no mu bikeri burya abaga irimo imubwira bikeri kuko hano hari uguca mu bikeri ibyo yakoze hari no kumubwira yo ubwayo ariko ngenda bizi neza ko hari n'ubwo Imana yigeze kumusanga yararanye n'umugore wa Nuza wa Aburahamu iramubwira iti wagize nabi wangomeye n'umugore we yigeze kumubwira inshuro irenzemo noneho hari n'undi mugore wundi wa Nuza igihe bafata Yesu bagiye kumucira urubanza kakorana karamfasha nuko ngo umugore ngo aramubwira ati narose zose Imana yamvugishije ngira ko umuntu ari umukiranutsi yego yewe ubu munsi ese ntekereza ndavuga nti burya Imana buriya Bibiliya irihagije hari abantu duciraho iteka yuko ari abapagani gwimbi Imana burya nayo ibasanga yego mama rero ikaze rero mu kiganiro ntakuvangiye urakoze cyane Bibiliya niko ivuze ngo ibyo urabikora nka kwihorera hari ukuntu Imana ikurwaza ikaguha uwo mugisha kubaka urugo gasukamo umugisha ariko uri umugome ubizi ko uri umupagani ubizi ko uri umwuzukuru wa Farawo uwo Farawo wari urimo avuga ubizi ko ufite karagiteri zo kwa Farawo mbese ufite amabuye y'igorogota kakana k'amabuye y'igorogota kanyishe noneho ikakurwaza rwose ikaguha umugisha ikakubanira neza pe ariko nta n'ubugingo ufite ariko burya ese ngo hari n'ikibazo tugeze hari ikiganiro twigeze gukora bazasacinga no kuyica munsi ntabwo nkibuka neza ariko twaragikoze kivuga ngo ku cyaba kirahanirwa iminsi yo kubaho kwabo baguwe neza urakoze aha rero iza kukurwaza ikintu cya mbere gituma ikurwaza harimo akadoze k'urukundo ubundi yahita ihutiraho igahana kagasi yahita ihurutura no hepfo irango puteko mbere y'uko Yesu avukira muri Mariya ariko yarabikoraga nyine aya maraso ya Yesu yitambitse yaraduhemukiye yarakoze ariko nkanjye hari abantu bagira karagiteri z'Imana
hari n'abantu bagira karagiteri za Yesu. Ubundi Imana nta mikino igira. Yesu niwe ugira azanamo akantu k'imikino kubera amaraso yameneye. Avuga ati ubuse naba narameneye iki. Hari igihe Imana igira gutya igahaguruka iti umujinya uyigeze aha w'abantu bayo. Igahaguruka igiye kurimbura Yesu agahita yitambika n'amaraso. Wa mujinya igahita abwira marayika kwitwaza agacumi igahita icira umujinya muri ako gacumi. ubundi ubwo marayika aba yagiye mu marine. Marayika bari aho ngaho yitwaje agacumi. None se irinda kugira umujinya ungana gutyo atayigahaye kare. None se ayigaha agaciro iki umujinya ko ari we aciramo? Nyine urumva umujinya uyifata igahaguruka igiye kurimbura isi. Marayika se hari amaraso yamenye. Aho Yesu yitanga. Marayika se atwitayeho. Ko bashatse yaturimbagura. Yesu agahita yitambika kubw'amaraso ati agacuma gaciramo umujinya. Nikuzura rero uriya mujinya niwe uzasukwa ku banyabyaha banze kwihana. Ubatwike we. Ubu imyaka yose ishize Imana imaze icira kuva nyuma y'ururabo. Habwo mu protocol witwaza agacuma nawe yaragowe. Karamunukira koko. Ntabwo Imana inutsa. Ahubwo karamuremereye. Karamuremereye cyane. Yereye kuno. Umugore atwita agaciro. Rero ngakara. Abantu bari kumeza bihanga. Urumva iyi Mana kubera Yesu wari uza kwitambika atya. Kubera azi inkoni yakubiswe ku bwacu. Agaciro k'amaraso. Uza agaciro k'amaraso akavuga ati kiriya kidamu ko cyari cyagiye mu rusengero ubu ninjoro nticyagira umutima wo kwihana. Cyagira umutima wo kwihana. Agahita tuba marayika bawe. Marayika nuko ugenda ujye kubwira. Hakaba n'igihe rero ubwo uwo mugishuza warananiranye ariko ikaba ikurwaye. Nubwo iri kukurwaza. Kakurwaza ariko ikurwaje nka kwa kundi umwana twita ikinyendaro ukavuga uti uretse zakibyara ubuse namuvunagura. Sha ukamuha ibiryo ukamupimisha ukamugura marineri ariko hazabyara amaze gukomera umugongo uticara ahondagura amaguru gahonda bego ugakubita ababyeyi bateye batya kubita. Kandi hari n'abana bamera neza kubera ko abana bakubise. Hari na Bibiliya niko ivuga ngo ibitugu by'umupfapfa biryohere inkwano. Kandi umwana ntakazabura akanyabo. N'ujya udacyaha n'umwana umeze nka Eri yacyashye abana be gake. Jya ucyaha kubita umunyafu Bibiliya irabyemera. Uhuragure vuba vuba ataravuga ngo mbabarira. Kuko yavuze ngo mbabarira nyuma ugakubita ugira urubanza. Wendagura vuba vuba ataravuga ngo mbabarira mama. Mbega ukube vuba vuba yavuze ngo mbabarira. Ugakumya ugakubita n'urubanza. Kandi ibyo ntibabizi. Bibaho se. Ese umwana ugusaba imbabazi uranakubita. Ejo akongera n'ejo bundi akongera. Iyo yiyongeye nawe uhindura sisiteme y'igihano. Umunyafu bivaho. Ntabwo ugashaka igihano ahubwo kinababaza kuruta inkoni. Ariko ugahana umwana. Ibyo bihano birahari. Bazajya basanga ibyo biganiro kuri Zamara. Niho haba bene ibyo biganiro byo guhana umwana wihanukiriye. Ariko ukamwumvisha we utamukubise iki kamurya kurusha inkoni ku buryo atazongera n'undi munsi. Cyaro umubyeyi nabonye uzi guhana. Yarazi yuko umwana wakunda ibintu by'ibishushanyo ibintu byita ibikinisho. Yego. Hanje bigurira abatabikeneye kugira ngo babaze wundi ubikenera kubera ko ari yasuzuguye. Maze umwana aragenda koko ararira. Koko arakora nanuka. Konanuka. Ananurwa n'umujinya w'ibyo bintu. Ugira ngo yakongera? Iyo ni strategy n'indi system yo guhana udakubisa umwana. Ntabwo inkoni rero. Aha rero n'Imana ari ukuntu nyine iyo ikurwaza ukaza no mu bantu aho ivugira. Yego. Ntakika kubwira iti nzakugira. Uwiteka Imana yawe. Nzaguha nguhaye kandi bikanasohora vuba. Aba binasohora vuba kugira ngo ibone uko imudiha.
nduwiteka ndirahiye nkugire neza nguhaye bikanasohora vuba kugira ngo ibone uko imudihire mu ijambo rivuga ngo niki ntagukoreye mwana w'umuntu kuko icyo gihe izina riranahinduka ntabwo uba ukiri mwana wanjye ni mwana w'umuntu kandi nujyana n'umuntu mu masengesho ukumva imana ziravuze ngo mwana w'umuntu uwo muntu ujye umugendera kure uwo muntu ujye umugendera kure ntukanamuhere ifuti ntugahere ifuti umwana w'umuntu jya uziha abana b'Imana mwana wanjye na mwana w'umuntu ni ibintu bibiri bitandukanye none se ugiye kumuhara ifuti ari umwana w'umuntu umwana w'umuntu agiye guhara ifuti umwana w'Imana ubwo nyine ni bibiri bibanza bibiri ubwo ni ukuvuga ngo bibiri birahuye nibigendane n'abana b'Imana bagendane kandi ujye umenya ko iyo ubana n'abantu babi batatu uba uri uwa kane wabana n'injiji eshatu ukaba iya kane wabana n'abagome babiri ukaba uwa gatatu wabana n'imburubure ebyiri ukaba iya gatatu wabana n'imbwa eshanu ukaba iya gatandatu ni uko bisa nyine bigenda bisa gutyo wabana n'abanyamasengesho batatu ukaba uwa kane imbwa ntabwo bayorora mayidiya barayicirira abantu baciriye imbwa n'abarimbwa gucirira no kubana biratandukanye kubana nayo kandi imbwa mvuze nizo muri Bibiliya Bibiliya imbwa ivuga si ziducirira Bibiliya ivuga ko hanze hazaba imbwa n'abarozi none se niziducirira zimoka ku bipangu imbwa n'abarozi Bibiliya ivuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi niziducirira ku bipangu se Bibiliya bivuze hari imbwa abantu Pawulo avuze ngo mu cyaha imbwa zica gahunda hari imbwa abantu bakora imirimo y'ububwa ureba ukabona vrema na karagiteri zabo no ku kagezi barajabagiza nk'imbwa donc bafite ibintu by'ububwa ku kagezi ati abo bajabagiza nk'imbwa shyira hariya bifatwa nko gutuka nese basi saa habiri hari ahandi mbikuye hari iby'iwacu nzanye ntabyo kwa Karisa nzanye ibyo muri Bibiliya Abanyarwandakazi uvuga imbwa mu bagabo jewe ndi kuyivuga mu bana b'Imana aha ni mu bana b'Imana kuri Imana ikurinde za mbwa z'Abayuda ngo mwirinde za mbwa z'Abayuda Bibiliya ni kubivuga wenda zabwebwe yarakaraka izi se zisa zite izi se zisa gute wabanye nazo ko hari ndangarukiyaho urumva Bibiliya izivuga nizi za mbwa z'Abayuda babantu mu murimo w'Imana bazigira ibintu by'ububwa ari ibyaha bakora ukabona ni iby'ububwa ibyaha by'ububwa hari abantu bakora ibyaha kandi gukora icyaha no kugwa mu cyaha ni ibintu bibiri bitandukanye burya umuntu ugwa mu cyaha omoye uyu biroroshye kubona ubugingo uyu abaguye muri ya ndirimbo ngo nyamara njya mbyibonaho ngerageza gukora ibyiza hari ibintu rero nanjye njya mvuga ngo umuntu kugwa mu cyaha ngo akora icyaha ese ntacyo wumvamo cyo ni ikiganiro kirekire hari n'ibintu rero mama Lionel niba rwose nzafatira inkoni nkajya nkubita ababwirizabutumwa umuntu agwa mu cyaha gute kugwa mu cyaha ndabyemera nk'umuvugabutumwa ni kwa kundi ugwa mu cyaha utateguye hari ukuntu umuntu agwa mu cyaha atateguye urugero mbese icyaha ni umukingo cyangwa ni icyobo aragiye atarebye kigwamo erewe gukora icyaha ni ukuba warabigize nk'umukino unabitegura ejo nzongera no mu kanya ndongera mbibamo ndabikora donc ndabikora hari itariki waseregitinze kuri kalendari yego yo kujya gukora ububwa nawe uyu muntu ugwa mu cyaha reka nkubwire simbishyigikiye ubu ku buryo yenda urugero naba ngiye gusambana nkabona umuntu yenda umuntu nkagenda gutya navuye mu rugo nje hano kuri kamera nkanagera mu nzira nkagwa mu cyaha oya ibyo ntabwo si uko babigwamo dore uburyo ushobora kugwa mu cyaha ngaho mfasha urashobora kujya ahantu bakaba bagukubita agafanta ariko bagakubisemo ikintu igifenerega uzi ngo ni muri bene so
genza umukobwa byabayeho yagendanye n'abakobwa bagenzi be baririmbana bavuze ko bagiye gusura musaza wabo ariko bamugambaniye baramwakira abakobwa bagenzi be ariko muri fanta bashyiramo akantu ahita agubwo bahita bisohokera babwira musaza wabo bati winanirwa ntugira ngo ntituguhaye pasi umwana w'umukobwa baramusambanya ariko atari umusambanyi human trafficking kuko yatagiye kuri polisi ngo arege se inuza yuko ibintu byamukorewe kugira ngo twabimenye kubera iki twabimenye kubera ko byasohotse muri ubwo buryo yagiye kurega urumva n'umuyobozi w'itorero yakoze n'ikosa Imana imubabarira aramutenga none se atamutenga uyu muntu nko ntabwo aba akwiye gutengwa akomeza yagiye kwiga ariko baba babatengera kimwe bwe utarakoze cyane undi mutenga abantu nkandi nk'uwo ntabwo akwiye gutengwa agiye muyobora sinamutenga genda umuyobozi nkakurikirana ibyo bintu neza nkumva niko byagenze 100%, ntabwo namutenga se ko ubundi mama mubatengera iki mwagiye gutenga abanyabyaha bene wanyu mukareka gutenga umuntu utakoze icyaha batenga abadiyakoni batanga bitubukwa ariko kuki leta idakurikirana ruswa zo mu nsengero ibi bintu muri manije kubyikurikiranira kuko byabuze gikurikirana aririrwa mutenga abantu cyakoze ibintu by'abadiyakoni nabyo ngo birimo Imana iragenda ibicomokoramo ntibari batworoheye mwagiranaga ikibazo agahita ajya kuvuga izina ryawe mu nama akakubamba waba utaragiye ahantu ngo wirurure uvuga utuwiteka nikuyeho ubunama niderevuye nicomokoye mu bunama bungendaho ni bikaba byagufata ariko jye sinayobora umuntu nk'uwo wahuye nawe masanganya ngo mwongerera ndi yo kumutenga kuko uri umugome umwana w'umukobwa umukore hohotera bizasaba n'umuganga umuganiriza nase ko ari abantu bataje ko ari inkoni bita bwongo bono ni buntu inkoni bita buntu se irunga hari ubwungu igira urumva ni nk'ibyo n'izicumbagira ikazirya kugira ngo ariko abona b'Imana ibarwaje hari umunsi bazabona ko burya yari ibarwaye nubwo yabahaye kumugisha bakiga bakaminuza ikabaha umugisha wo kugenda mu bihugu ikabaha umugisha wo gucuruza bigakunda ariko hari umunsi muzabona ko burya bibahaga ariko ibarwaye ku munsi w'urubanza muzabona ko Imana ari barwaye tudategereje n'umunsi w'urubanza ejo bundi umusibeje ugiye kubona ko Imana ari kurwaye hejuru umugisha yaguhaye gutegereza umunsi w'urubanza oya bazaba baturire mu mirara abantu Imana ibigomba gukubita inkonje y'agahanga natwe tubireba kugira ngo abanzi bacu babirebe batinye bamwaka tunabwirize n'ibintu bifatika yego oya abantu Imana ibigomba gukubita inkonje y'agahanga nk'ababirirwa baturoga ntidupfe tukabikira Imana ibikwiye nko kumukubita inkonje y'agahanga tukabibona ko Imana imuhannye reka mbwira mama Marione n'umuntu ndoga habaho uyu Imana nimureka ahubwo ikomeze icyo nacyo ni igihano kitoroshye umuntu kwica ntupfe nabwe bimuhana ese igitutsi se ariko reka nkubwire abantu bashaka ko Imana ikubitaga inkonje y'agahanga ni perezida wa korali ubwira umukobwa yuko aramushyira ku ijwi aramushyira imbere y'uko baryamanye uwe icyagirika igakoresha nk'impanuka ikanogoramo kandi ikajya ivugira mu iteraniro ikintu igihe wabikoze ndi uwiteka naraguhane ijya ibikora hari uwigeze kwiteka abwira abanyamasengesho bamwihanisha ubusambanyi buri munsi aravuga ngo ngewe byarananiye Imana yambwira iti biretse nzabigukemurira ibyo bintu byakunaniye yakoze impanuka acika igitsina Imana imusanga mu nzozi iti wambwiye ko byakunaniye nabikemuye ubundi aho niho mbaca Imana utawumva kubita nk'amacese gonga kagakuka kakonje Imana buri Imana ikunde iki ngo tuzaba ari cyo tuyiha tugeze mu ijoro ni icyubahiro mama Marione tuzayubaha naha tuzajya tuyigaburira imashimwe y'ibyo badukoreye n'uburyo ijya muri aba banzi mose mwakubise inkonje y'agahanga bedomo
iranabibabwira ati mwebwe nzabakubita inkweto mu mutwe ntabwo inkonjo yabonaga irapfusha urwaye gusa ariko nawe reba imana yatinyutse kuvuga ngo nicara mu ijuru nkarambya ku isi reba sabura ni ikiguru cyangwa ni ukuguru abedo ikirenge cyayo ubu niho twicaye ku birenge byayo iyi mana turi ku birenge byayo irangije ifata ikuramo urukweto nawe iti mwebwe abedomu kubita inkweto mu mutwe uti mwabedomu mwe nari mbarwaje ariko mbarwaye nkura abisiraheli banjye mu maboko ya farawo mbambutse mbageze i Kanani mwange kubaha inzira ngo bakomeze n'imbaraga nkoresheje buretse mwebwe nzabakubita inkweto mu mutwe ijya ibigenza gutya ikavuga iti noneho ndarwana ntya nk'aba bantu birirwa bagusha abandi uzi urwo yabakaniye ngo muzahamirizwe urusyo ku ijosi ngo nirangiza ibarekurire mu nyanja ibuye ribamanukane ribajunjire bagende basoma nkeri aba ni abaki ni abagusha abandi uza kunyumvira icyo bagiye kuzira intaza niko bibiri bita ngo izi ntaza zigusha abantu ariko ubundi uzabazanira akabuye k'intaza undi ntaza barayizi bano bana batoya baba kurica reka tubasobanurire intaza n'ibuye riba mu mazi ryajeho urubobi mujye mwitondera gukandagira mu mabuye ari mu mazi abarajeho urubobi ikindi iri buye ntabwo rigira uduhanga ahubwo riba risa nkaho wagira buriya barabona igorori riba rimeze nk'igorori riri mu nyanja rikazaho n'urubobi yego ahenda tubisobanure neza ubwo abatazi amagorori se turabasobanurira basi batekereza ibuye oya ni bombo yamaze gufata ubugi bwo mu kanwa yamaze kunyerera yego ukayikubitaho urubobi ni rwo rubobi bibiri ivuga tubigereranye n'urubobi tubabwira irindi bibazo ni igihe amakaro wamenya aho isabune cyangwa se sima ya omo warangiza ukambara ibirenge ugatambuka umenya ubwenge agahanga dore ni aka k'inyuma niko ukubitaho abo rero aba batubereye intaza rero uwiteka akagumya kubarwaza ariko abarwaye bo ngo bazahamirizwa ikibuye ku ijosi ngo bamanukane mu mazi no hepfo ireye bazabajyana mu kivu neza hafi ya gazi cyane aho bamira na gazi bakuma nk'indagara ntabwo uri kwibona mu bantu imana ishobora kuba irwaje ariko ikurwaye ibyo birusambaniramo buri kwezi uriya mushahara uhembwa ni ukukurwaza ariko ikurwaye hari abantu bahawe deje hajya niwe uri hejuru cyangwa ni manager abantu bahawe abamanager babakubita n'ibiro yego barangije iyi biro bahora bahamagara sekereteri baticara umpe raporo ibi bintu wohereje n'ibi bagatangira bakabakorakora mu bitugu byabo bagiye bamanukira mu mabere rimwe akihangana kabiri gatatu ugasanga buri tariki 30 ikakurwaza ukabona konti yawe ijeho umushahara ikakurwaza kuko ndi kwezi burya ibikurwaje ariko ikurwaye ubu nubona uko mukomeza kuzengereza abana b'Imana narabibonye mwarabyiharaje musigaye munubahuka abakozi b'Imana mukabatuka umenye ko ikurwaje ariko ikurwaye none ntabwo basomye rya jambo ntabwo ari ukubatera ubwoba ariko muwamukora mu jisho ry'Imana yenda muyikoramo isinziye umunsi ubwo yicuye ushatse kuvuga ko Imana isinzira twashira ahubwo ni kwa kundi ubwo nyine muyikoramo ikemera ikabihorera nka kurya abakonikoni bajyaga baza kuyikiniraho na za ncakura z'Abisiraheli zari zimaze guhaga manu ziti uze twibwirire ibintu byo guhora Mose aza tubwira ngo uramutumye natwe twebwirire uze twibwirire ndatinya sinzongera kubwira Imana ngo uzinyibwirire ahubwo Imana nikenera kugira ikimoresha ariko itaje kukwibwira kumbwira ku cyo ishaka ngewe ubwanjye ari nge wazanye ubuntu bwose twongeye kuyiga oya igireka twumvikane
kumvikana nk'Imana integeke uko ishaka ikomeze ikurwaze oya ukomeze integeke kurwaza sirandwaye kukurwaza byo tubonyemo indi kati ikomeye oya ntikandwaze ndakurwaza kugira ngo izakudihe ufite kotereta ubyibushye umeze neza hari ukuntu ababyeyi ba kera bari bazi ubwenge bumeze nk'ubw'Imana ugakora agakosa bakagusekera yego bakakugaburira ariko akurwaye hahandi uri kumva uri wabyibagiwe hari ukuntu hari agaterine kigeze kuza ngo moderi ya Hoseya mbese mwicaye nko ku ziko hahandi abantu bose bakakwicaza n'ahantu nyine hahandi utari rema mariyonete Yesu Kristo wabamugorota we ibi bintu rero njyaho bukera yo kurwazwa ikurwaye njyewe ndayisabiye ikomeze nyirinde nayo ibintu byo kundwaza rwose kandi ijya imbwira inzira ubundi zayo nziza umushumba aherutse kuvuga ku ijambo ryitwa kubwira Imana nyine ikaza kubivugishiriza ntivugane n'uwituma ibaze nyibwirira ibaze nka kuriya umuhanuzi hari ukuntu nyine agusengera akorosha imitwe y'Imana akubwira ati Imana jeze control Imana iravuze ngo tutewaya iravuze ngo ihane iyo Imana iramutse ije kubikwibwirira zira n'ikibanga iraza igahita iguca amaguru yo ahubwo tubajya gusambana nguciye amaguru ariko iyo ikoresheje icyiza cya hagati y'Imana n'umuntu wayo nuko Imana iramubwira ngo genda umbwirire ngo natihana nzamuca amaguru urumva hagati yo gucibwa amaguru no kugira amaguru harimo umuntu bita Mariyoneri w'umuhanuzi Imana inyuramo ikamubwira iti none rero iyi nyirakazi korakora nibakazi bavuga ngo nyirabukorikori bwanzikoraho icyo kinyarwanda ntabwo ari cyo icyo nicyo hirya ariko ngo ni nyirakazi korakora yiko ntabwo hari ahubwo ngo ni nyirakazi koraho yakoje hagati mu ntozi ntacyo reka tubivuge gutyo kandi intozi nyine anazihagazemo arangiza anyanyagiye mbese arazicokoza intozi ikiguri cy'intozi arakaze urabona ukuntu zamuzamutse ni nyirabukorikori babwita nyirabukorikori nganzikoraho kazi abahamagaye Imana ati rero Mana reka ndekeraho twegere no ku musozi w'ikiganiro ugira ngo uriya Herode Imana ntiyamurwaje ikamuha icyubahiro ariko imurwaye imutegeye kuri disikuru azasoma imutegera kuri disikuru ashagawe n'abakomeye abo bakomeye bamushagaye bati noneho Herode avuze nk'Imana ngwi nawe rega ahita yikiriza ngwi namwe mwabyumvise ko mvuze nk'Imana Imana iti burya ariko nari nkurwaye ni inyo zigiye kujagataho muri iyo ntebe wicayeho agwa inyo n'intebe yuzura inyo n'igufa rihinduka inyo ntiyari yamurwaje yamuhaye ubuyobozi yamuhaye ubwami imurwaje buriya Nebukadinezari kujya kurisha imyaka ingana kuriya mu ishyamba yaramurwaje imuha ubuyobozi yaramurwaje imuha icyubahiro imuha ingabo zimurinda imuha abamuramya ariko imurwaye umunsi umwe atere ko ngiye Babuloni yanjye niyubakiye ngo nikoma mu gatuza Uwiteka ategana ari nkurwaye burya nari nararabutse ku mutima wawe mbona ufitemo akadozo ko kwishyira hejuru no kwiyitirira ibintu nakoze ari wowe ndagucurika ubwonko ari abakwesikotinze ari igihugu cyose ndagicurika ubwonko mu rwego kitazamenya ko nta buyobozi gifite Imana ijya guteza ambutiyaje mu ishyamba nari nkurwaye soko ngo bagize ngo kuri toilette ntibagize ngo nuko bagize ngo ntamaze iyo myaka bagize ngo muri toilette aho zambutiyaje abaye mu bikoko intare ikagira irebera kuri twajwemo wana twajwemo
haje igikoko kidasanzwe gisa na ba bantu ariko ukabona impyisi tutwajwemo imugende gake hari igisa n'impyisi ariko twareba mu kanwa tukabona ni umuntu igisa n'inkende twareba mu kanwa tukabona ni umuntu ariko harimo aza kugira ubwenge Imana ukabyara atangira kwivuga neza ati nowe Imana wenyine imati no okay dusubira ikora ku bwonko bwabo bagira ngo yaragiye muri dushe koga kandi amaze imyaka 7 arisha Imana murimo mukinisha muri iyi minsi mukora iby'ibyaha muhaga mugahagira mukajya kuyihagiraho mukagira ngo ntigihana ukabona burakeye guhaye umugisha wagiye mu cyumba cy'amasengesho barondora abandi ntibakurondora uri mahoroniza ngo yarakuretse ukabona burakikuhaye imodoka burakeye guhaye umwana iyi irakurwaye mu byo ukinisha wikinisha Imana muri iyi minsi maze kurwaze profita muri aya mahirwe yo kurwazwa hatudasanga ikurwaye ikazaguhana Imana idufashe cyane ndasoje murakoze hari igitabo nasomye kirambwira ngo burane Nebukadinezari Imana izi kwiyeranja ngo kimwe cyabuze ku bitangaza bya Nebukadinezari kira gitangaza cyabaye niba nibuka neza amagambo yanditse nk'uko yanditse banyihanganira abahanga bagisomye ngiye kuvuga ko nagisomye uko nabyumvise nuko Nebukadinezari Imana yari yerangije asohoka mu rugo nk'ugiye guhiga ntiyagaruka yego ngo buriya abantu bose bari bari kuri rangoma ya Nebukadinezari ngo bari bazi ko yagiye guhiga wasaje kabisa ngo ubundi ngo agenda ngo arombereza noneho baca inyuma nabo bagenda bamushaka batarabona umurambo rero banga gutora undi mwana bavuga ati mwoka byaramwe yagaruka ko yatuhitana ni gute wagambanira umuyobozi umaze imyaka ingana gutya ku gihugu ngo baratuza nshuti yanjye ngo baramushaka ariko ngo Imana ngo yari yaragiye ngo imwinjiza ahantu ngo yavagamo ajya gushaka ajya kurisha inyamaswa akagaruka akongera agasubira abantu rero igihe bahanyuze we yabaga yagiye igihe bahavuye wakaba yagarutse bakina kugakina imyaka 7 yose itangiye baramuka iramugarura yongera agaruka Imana yubahwe hari igihe abantu wenda bumvise kino kiganiro bakavuga ngo cyane kigamije iki ngo ubundi ngo mwaye mugamije kuvuga iki kandi tugamije kukubwira ko ibintu urimo wigira ukagira ngo wayiciye amazi cyangwa yarakubabariye byahuriyemo ukagira ngo bya bitambo ya maturo yiha uvanye gusambana ukagira ngo yarabyihanganiye irakurwaye ubu bumvise mama Lionel ubuse nutumvirira ijambo uzumvirira mu ijoro rya nyuma kuko iri jambo riri kukubwira ngo nubwo ubona nta gihano kiri kuza diregite kandi ubizi gukora ibyaha erega bura niyo urwaye sida ugatangira ugapfa wumva cyo ni igihano ntacyo ni igihano wagize mu none se ese kwitwa iryo zina ry'indaya ngo bararihinduye ngo basige bitwa indangamirwa nk'ubu koko we urabona reka mbabwize ukuri mama Lionel sibyo aba bantu niba ubona Imana yaraguhaye umubiri muzima ukawuzanamo agakoko gahora kakumunga yego gakubita ibaba urumva aho nta kintu kirimo harya ubundi ubwo urumva ntacyo wabonye warabonye ahubwo ushaka no kubonabona uretse kwijijisha ngo ibyo byacu muza gutanga n'amaturo ngo niyo mirimo ukora ibyaha kumva ko ari impangano z'ibyaha ubundi ubwo wibwira ko iyo bintu bizanye byose n'ibyikoresha ikurwaje ariko ikurwaye hari abantu babicurika nabi bakumva yuko nk'ubu uyu usengeye umuntu agasubizwa aba ategetswe nta nubwo aba akwiye ategetswe gufata iki ni nk'ingurane aribyo abandi bavuga mu mazina ngo ni igitambo
akafata kuri bya bintu niba usengera umuntu wenda yararwaye agakira, aravuga ahita yimajina akavuga ati iyi ndwara yenda ko yari kanseri, ko yari mu Buhindi, ko zari miliyoni 6 yenda ni urugero, n'umuryango wanjye ubabaye, ese umukozi w'Imana Imana ikoresheje buriya impamvu Imana hari ibintu itagikora byinshi biremereye abantu ngo bayiboneshe amaso banavuga ngo umwuka w'Imana yaracecetse, ahubwo ni mwe mwacecekesheje amarangamutima y'abahanuzi mutuma batagera ku rugero rw'ibyo mushaka kugeraho rubona. Noneho yenda izi miliyoni 7 kugira ngo ukuremo miliyoni yenda 2 uzihereza umukozi w'Imana wagusengeye, ahubwo umuhereza 10,20. Uyu muntu aza agaciro k'ibyo yakoze, mu by'ukuri yacecetse, ariko buriya ariko ntimugafata abakozi b'Imana nk'abayede bubaka amazu. hari umuntu wigeze kugurisha mugakabya namwe mukamuha igitekerezo, ni ubushuti wanjye byabayeho, maze kugurisha yasengeye umuntu agurisha ikibanza miliyoni, agurisha ikibanza cye cyaraheze, kigurisha hafi miliyoni 6, arangiye amuhereza 10,20 kuri telefone. ariko uzinyatsi burya bamuroze bitamubwira nti uyu muntu akohereje aya mafaranga, rimwe aragusuzuguye, yego kabiri yikururiye umuvumo, gatatu ariko nawe niba atari ibintu by'iwawe mutegetse kukoherezamo amafaranga ukwabura, usenga amasengesho akubohora uyu mwuka. Ndangije ariko musengesho nawubwira ntuwite, umva umuntu mu musengere cyane yarahuritse yarakasiriwe, umva se nkubwire musengesho uvuga ngo uwite uyu muntu ukoze bino bintu umuntu ikibanza bari barakiziritse arakizituye, amuhesheje umugisha, kiragurishijwe miliyoni nyinshi, amuhaye incencu, nawe aya mafaranga kamgize icumbagira, nawe aya mafaranga azabone ko abamusuzuguye abamusuzuguye kweri. uzi ukuntu byagenze, nzabikubwira inyuma ya kamera. Urakoze. mu kugwa kw'iyo nzu kwabaye kubi cyane, kubw'ijambo twatuye tukavuga ngo uwite urebe mu mufuka w'uyu muntu. Imana yarebye Mariko buri Imana yarebye igirebamo ariko Imana iguha umugisha mu mariyone. urakoze, wakoze kubw'ikiganiro cyiza waduhaye, amen. kandi abari hano baguhamagare, niyo abandi tuzajya duhura buri wa gatatu saa 7 kugera saa 11 ku musozi muze dusenge munsi y'ikigo cy'amashuri mu Bisubizo Shalom.